baramunize bamunigishije ako kabodi. Amakuru y'urupfu rw'umukecuru warutuye mu murenge wa Kiramuruzi bivugwa ko ngo yarasanzwe yibana mu nzu yaje kumenyekana ruko atangajwe n'umukecuru mugenzi we ubwo yaragiye kumureba ubundi ngo agasanga yashizemo umwuka ndetse bikaba bikekwa ko yabayirishwe n'abagizi bana bibamunize. Ngezeyo mpamagaye ntiyanyita ndakomeza noneho nsunitse urugi rugwa imbere mbona ararambaraye iruhande rw'ameza. Noneho inkweto imwe yari yavuye mu kirenge indi kirimo. Noneho mpera ko nkora kuri cya kirenge cyavuyemo inkweto. Noneho mu kugikoraho ndanyeganyiza ndahamagara ntiyita. Noneho njya ku gihimba cyo hagati ndanyeganyiza ntiyita. Noneho ndagenda hejuru ku mutwe we ku ruhande ndegura igihimba cya ruguru. Neguye nsanga yarangije. Yaraziritse ijosi. Amaboko ntiyaraziritse n'amaguru ntiyaraziritse. Ntigiye wamwigereyeho mbere. Yaraziritse azirikishijaga akabodi ke yari yambaye tubagara ibishyimbo ku wa gatanu namufashaga kubagara ibishyimbo. Yari umuntu wanjye atari hirya no hino. Baramunize bamunigishije ako kabodi. Nagapira k'amaboko magufi. Bamwe mu bari basanzwe bazi uyu mukecuru ndetse n'abaturanyi be bari bashenguwe n'urupfu rwe dore ko bamufataga nk'umuntu w'inyangamugayo muri aka gace. Twahuriraga aha mva gusenga n'abavu hariya tugakakiranira tukaramukanya yewe mugore wa Yesu turabapfakazi turabagore ba Yesu tukavuga none aragiye diti abuse nzongera mvugane nande yagiyewe ariko Imana imuhejuru cyane cyane yakundaga gusengera abantu agakunda abana cyane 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 icyo ni ikintu twari tumuziho yakundaga kunyita umukazana we cyangwa abana b'abahungu akabita basheribe. Uyu yari umukecuru mwiza cyane w'inyangamugayo. Ubwo twageraga muri aka gace bamwe mu baturage batandukanye twaganiriye nabo bakomeje gutangaza ko uyu mukecuru nta muntu n'umwe bari bafitanye ikibazo cyangwa se amakimbirane, akaba ariyo mpamvu basabaga inzego zibishinzwe ko zakomeza iperereza ndetse abagize uruhare mu kumuvutsa ubuzima baba babonetse bakabahanisha ibihano bibakwiriye. Aho urabizi ijambo ry'Imana riravuga ngo wicishijwe inkota ngo nawe azayicishwa. Hagati aho iryo jambo mvuze n'Imana ubwo Imana izareba kubikora nyine babafashe nuko nabo babazana bakabicara nka hano tukabibona kuko uyu ni umutima wa kinyamaswa. Ubu se umuntu ubatekereje gukora ibi bintu aba ari umuntu ufite umutima wa kimuntu keretse nawe bamwishe nawe akumva ko gupfa bimera cyangwa nabo bakumva uko bimera. Ukwiye kumuhanisha igihano gikomeye cyane muzamutuzane tumurebe nibirangiza bibaye ngombwa abantu amwica kuko nawe nta. Aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa n'umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo Gasana Richard avuga ko inzego zibishinzwe zikomeje iperereza. Niyo n'ibyago twagize ariko n'inzego zibishinzwe zirimo zirakurikirana abari kandi dufite icyizere yuko bazamenyekana harabari gukekwa nibo bafashwe gusa barimo bakurikirana. Umurambo wa nyakwigendera wahise ushyingurwa uyu munsi ndetse abaturage batuye muri aka gace bakomeza gusaba ko umutekano wakazwa dore ko ngo ubu bwicanyi atari aha gusa bwumvikanye muri uyu murenge. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Yahise apfa nubwo ngo babusanze hanze wange. Yahise apfa yamwicije igiti n'igiti yakubise mu mutwe. Leta mfata umutwe ahuza n'igikuru. Ubwonko buhita butara. Umusore asanzwe azwi ku izina rya Donat. Ngo yari asanzwe afitanye amakimbirane n'uyu musaza wakoraga akazi k'izamu ahazwi mu gakiriro ka Gisozi mu murenge wa Gisozi. Ngo mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere nibwo uyu musore witwa Donat ngo yaje guhengera uyu musaza aryamye ngo bitewe n'uko yari yaramwimye ingangi mu minsi yashize akaza kumukubita umuhini mu mutwe ubundi uyu musaza wari wiryamiye agahita asiga ubuzima. Mugende nkamwe nk'abanyamakuru mudusha mutuvugire cyangwa se mu kimwe mujyana ayo makuru bite ku mudugudu wa Kagara bashakishemo intuza minera hamwe kuko ntabwo ibingibi ntabwo bisanzwe.
kuko ubu n'ubugome budasanzwe reba noneho birimo gukorwa noneho batangiye noneho bitangiye no kuba ngo kubarara hanze umuntu aje kugucumbika ukumva kuko utamucumbikira bitewe n'uburyo noneho wabuhagaze ukumva neza kuko uwa kagenda noneho avuga ngo nzagarukwa n'ubundi nsanzwe ndara hanze muri kwa kurara hanze kwe akumva neza kuko noneho we yagaruka noneho avuga ngo noneho ngo agiye kukwimura ngo amwimye inganje yahisapfa nubwo ngo babusanze hanze wagiye Ku ruhande rwa Habumuremyi Egide n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Musezero nawe ahamye iby'aya makuru akavuga ko uyu musore wakoze aya mahano yahise atabwa muri yombi nk'aho umurambo wa nyakwigendera ugahita ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru amakuru meruka uwamuvukije ubuzima yari yatawe muri yombi umurambo nawe wajyanwe gukorerwa isuzuma ku bitaro bya Gatore ibyo birakorwa mu buzima bwa buri munsi muri aka gace abaturage bavuga ko bitewe n'ibiyobyabwenge bihagaragara ari kimwe mu bikomeza kugenda biteza urugomo bagakeka ko uyu musore witwa Donati yaba yaraye anyweye ibiyobyabwenge bityo akaza gutera uyu musaza aho yarariraga agahita muhitana. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aha ni mu karere ka Ruhango. Ministeri y'ingabo z'igihugu ifatanyije na polisi y'u Rwanda ndetse na Ministeri y'ubuzima batangije ku mugaragaro igikorwa cyo kuvura abaturage indwara zigiye zitandukanye maze bakavurwa n'inzobere mu buvuzi mu rwego rwo kwegereza serivisi abaturage bavurwa indwara zigiye zitandukanye. Iki gikorwa kiri kubera ku bitaro by'intara biherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi aho bamwe mu baturage bishimiye kuba bari kuvurwa n'ingabo z'igihugu ndetse na polisi y'u Rwanda. Bamwe muri bo bavuga ko ngo bakoraga ingendo ndende bajya gushaka izi serivisi z'ubuvuzi cyane cyane ku bitaro bya Kanombe ndetse no ku bitaro bikuru bya Kaminuza CHUB. Ibi ngo byabasabaga gukora urugendo rurerure kandi ngo banarwaye aho ariko ngo kuva ubu bafite icyizere yuko baza gukira kubera ko ngo bari kuvurwa n'inzobere by'umwihariko bakavurwa n'ingabo z'igihugu. Baje kuvurwa n'inzobere z'abasirikare kuko gihe atari n'ubwa mbere bamvuze nagiye Kanombe bigeze no kuza hano nkumva rero banyoroherezaga kandi nkumva ari igikorwa cyiza abadukorera byaranshimishije kuko n'ubundi nabyumvishije ndavuga nti kuko nagiye ahantu henshi cyane nagiye n'i Butare nagiye no muri CHUB ariko iyo waje numva nishimye nako nta kintu nabona shima Imana rwose aka kanya nayishimye. Kubera iki? Kubera ko hari banyohereje Butare nta tiki ni mu rugo genyine nta muntu ndwaza ubwo nubwo mba narageze ariko kubera agatiki ntayibuze ndataha rero naje hano kubera ko leta bamwe yacu yakoroheje bagatekanze hano nyine asuzume barebe. Aba baturage barashimira byimazeyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ugira uruhare runini mu kwita ku muturage. Aba baturage bavuga ko ngo atari ubwa mbere bashimira ingabo z'u Rwanda kuko ngo zagiye zikora ibikorwa byinshi by'indashyikirwa cyane cyane nko kubohora igihugu maze igihugu kikava mu icuraburindi. Turashimira Perezida wa Repubulika ko yatugiriye neza akaduhera ingabo zaratubohoye zidukorera byose ntabwo ari ubwo zatekereje gusa tatuvuye n'ubundi burwayi bwose kuko zatuvanye ahantu hakomeye cyane zatuvanye ahantu hakomeye nyarwanda niya leta bumwe yacu nyine yegereye abaturage. Umwe mu baje ahagarariye itsinda ry'inzobere ryaje kuvura indwara zigiye zitandukanye avuga ko ngo iki gikorwa kiri kuba mu rwego rwo kwizihiza imyaka 30 u Rwanda rubohowe. Anavuga ko ngo iki gikorwa cyo kwegereza abaturage ubuvuzi hafi ngo atari ubwa mbere kibaye ndetse ngo kizakomeza mu rwego rwo kwegereza abaturage ubuvuzi ndetse ngo bakanabavura indwara zigiye zitandukanye. Uyu muyobozi avuga ko umuturage wo mu Rwanda ubundi yagakwiye
kuzaza ajya mu kazi nta burwayi bumurangwaho ahubwo agakomeza gukorana imbaraga akubaka igihugu ubundi akiteza imbere yibukije abaturage kwirinda kwanduzanya indwara zimwe na zimwe babigizemo uruhare agasaba abaturage kugira isuku haba ku mibiri yabo ndetse nabo bakorera RGF bahisemo kugira ngo begereze abaturage ibikorwa by'amajyambere bitandukanye ariko by'umwihariko akabamo n'izo kugeza inzego z'ubuvuzi ahangaha mu karere ka Ruhango bivuza twifuza yuko mwirinda indwara bivuze yuko mutarwara uyu mwanya mwamaze ahangaha mukaba muri mu mirima mukaba muri mu matungo mukaba muri gupagasa mu bindi bindi ibintu bibateza imbere bibungura bijyaho bibavana mu rwego rw'ubukungu n'ahandi hantu rubageze nabo twaraje ahangaha kuko twifuza abaturage bakomeye bameze neza batanga umusaruro aho bari kujya mu gihugu cyacu gitera imbere rero mu kwirinda indwara muri ibyo byose hariho ibigo dufite kubaganiriza kuringaniza se kuboneza urubyaro umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere ry'imibereho myiza muri aka karere Mukangenzi ya Alfonsina by'umwihariko yashimiye izi minisiteri zombi minisiteri y'ingabo z'igihugu baje kwita ku baturage babaha ubuvuzi akavuga ko ngibi ari ikimenyetso cyerekana ko leta y'u Rwanda ikomeje gushyira umuturage ku isonga imbere yashimiye by'umwihariko ingabo z'igihugu zakoze ibikorwa byinshi bitandukanye zirimo kurindira umutekano igihugu ndetse no kwita ku barwayi babaha ubuvuzi nk'ubu uyu muyobozi nawe yasabye abaturage kwirinda indwara kuko avuga ko ngo kwirinda biruta kwivuza abakorera mu bitaro bya Kanombe benshi bari hano ku bitaro by'intara bya Ruhango ndetse nta nubwo bazaguma ku bitaro by'intara bya Ruhango gusa ahubwo n'ibitaro by'akarere byinshi tukoreraza mu cyumweru gitaha rero ni gahunda yo kwegereza abaturage serivisi z'ubuvuzi babavura indwara zose turakangurira abaturage bacu b'akarere ka Ruhango bumva bafite uburwayi ko baza bakaba barahorekaka rwose kuko bariteguye ko mwabibonye ni ekipe nini kandi ekipe yiteguye ifite ibikoresho byose rero uwumva wese atameze neza aze bamuvure ubuzima bukomeze bube bwiza nibyo kwirinda biruta kwivuza kuba kwirinda biruta kwivuza hari indwara umuntu abasha kwirinda nk'indwara zandura indwara ziterwa no kutagira isuku ndabasaba ko buri wese yumva ko afite inshingano zo kwirinda indwara zandura kugira ngo kuko asigasire ubuzima bwe indwara zitandura zo igihugu cyacu gifite umurongo wo kuzivura muri ibi bitaro by'intara biherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi abarwayi bakomeje kuza kwivuza indwara zitandukanye ari benshi kuko bari kuvurwa n'inzobere by'umwihariko n'abaganga baturutse muri Minisiteri y'Ingabo ndetse na Polisi y'u Rwanda abari kuza kwivuza bari gukoresha ubwisungane mu kwivuza ariyo mituelle de santé ubundi ukavurwa maze ugataha biteganyijwe ko iki gikorwa kizakomereza mu bindi bitaro bya Gitwe biherereye mu murenge wa Bweramana iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi ndi mu ntara y'Amajyepfo.